Boazi yaramaranye ngo igikomere imizi. Abantu baza kureba umwana ufite akana keza gutsuri. Kumbe ariko abagabo abagabo duhishwa byinshi nyamuneka. Ufite umugore mwiza utiyaminiya mufite ipfunwe. Abana ku buryo mwabana umusore w'ababyeyi babyaye mujye mukoresha amagambo mujye mureka. Umwana niyo muje gusura umugore n'umugabo umwana musanze muterere mu mupfumbatize. Ariko ibyo magambo mubireke. Umwana afite amasoso ngo afite ngirende. Kandi ngo se afite injwiri. Kimisagara mu murenge runaka aho Boazi yari atuye n'umudamu we inzu yabifashwe n'inkongi. Ariko nashatse kuba ninjira aho ngaho ako kanya. Boazi ni muntu ki? Boazi ngo ni umuvugabutumwa. Ni umuntu winjiye muri showbiz ngo hanurira aba diaspora bigakunda. Ariko biciye kuri televiziyo ya Zaburi Nshyashya. Wo Boazi ahanurira Belize ko Imana yamumweretse azamubera umufasha. Abakobwa muri ino minsi bafite ubuyobe, bafite no gushaka ibintu byo byihuse muragowe. Boazi nuza, wo Boazi yikora mu miryango mitanaga ngo akoze ubukwe. Siwe support na ibikoresho byose, amadiva, amafirigo, ibintu byose, n'aba diaspora. Ngo bashyikire umukozi w'Imana n'umwana w'igikwerere. Nuko ubukwe burabaye bw'amashashi. Imana yavuze. Nuko Belize avuga ati Imana imaye umuhanuzi mugabo utari muremure utari na mugufi sindi mu mutuki mba mahire njyewe ngira amagambo nkoresha. Ifoto bari kuyireba. Yego turi wibere ku tamunebye. Ariko inshuti y'umuryango ikomeza kubyitambika. Ikomeza kuza ikomeza kugenda itegete baca mu ruhande ibamenya n'amakuru y'umuryango nyine bimeze bi. Nk'umuntu nyine washingiye kupure. Inshuti y'umuryango. Uwo Boazi nageze mu cyumba cy'amasengesho mpavuga butumwa yiva mu mitana byangwa bari kunguta ari kunguta. Mbonye umugore wawe atwite ariko umwana ntagari uwawe umwana mufite ntagari uwawe. Urabona inzira? Noneho biriya byo kumwanga ntabwo basa n'ibyakoze ibara. Ngiye guhemba ababyeyi babyaye mwabanje mugacunga amagambo mukoresha. Nuko twanzika. Bavuga yuko umugabo yashatse gukubita umugore mu gitondo ariko bigenda bihosha. Babanje kurwana. Umugabo hinjiramo undi mugore w'umuturanyi w'inzobe asohora uwo mugabo. Amaze gusohora uwo mugabo, umugabo aranga. Bakuramo urufunguzo muri selire kugira ngo umugabo atifungirane. Umugabo wamaze gukuramo urufunguzo muri selire, umugabo akubita urugi ajya mu nzu ahita arekwiramo gazi. Ashaka kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe ngo baramuhanurishe. Ya ikaze kuri Ila TV Rwanda udukurikiye rero hose nizere ko ibintu bimeze neza cyane nizere ko rukomeje kugira ibihe byiza hanyuma rero nanasuhuza abantu bose badukurikiye cyane cyane mwe mwakoze subscribe abari majyaruguru majyepfo irengerazuba iburasirazuba ndetse n'aba diaspora namwe aho muherereye hose kapesa nizere ko mumeze neza cyane hanyuma nkuko mubizi mba ndi kumwe na Big Man kuri kamera ila nanjye ndi kuri mic yani inyuma kabisa ya kamera nzambabwira mbabariza amakuru y'ibigezweho n'ibigenda bivugwa mu mihanda. Uyu munsi rero induru tugiye kumva iri kuvugira mu misozi, tugiye kumva induru iri kuvugira mu misozi ya za Kanyarira, misozi y'abarokore. Murabizi bagira drama nyinshi, izi rero nazo hano ngomba kuzizana. Mu minsi yashize twagiye tubona drama z'uwitwa Diane na Hadanade. Diane umutipe ufite nimbari Manuro TV ari Manuro TV nibagize izina rye ariko iyo nkuru yaratrenze cyane abantu bashobora yumvira. Yego hanyuma tuza kugenda tubona izindi za Asia ngo muhanuzi ngo hanuye ngo azamu ngo Noheli ngo Imana yamane ngo azamu ngo Asia azamu bera umugore. Yego ni ibintu bitandukanye birimo akavuye tujya ngo tubavire mu zindi muzingo muze kumva kuri ko ibiri kuba n'ikiri kubitera n'abari kuyobya abantu. Yego hanyuma rero uyu munsi hari inkuru ngo yitwa Boazi na Plaisir n'umugore we inzu zahiye sinzi ngo bimeze bite. Big Man tubwire tunyuriremo tubwire ese uyu Boazi uri kuvugwa ni muntu ki, ese uyu Belize ni muntu ki, ese uyu Plaisir uhoraza mu bintu byose uhoraza muri ibyo bintu bya Diane akaza muri ibya Plaisir akaza mu bya Asia akaza mu bya Sarongo ahantu hose babirimo. Urakoze aba bantu bose ni bantu ki nyine bagira ngo banze nsuhuze abantu dukurikiye bashimira ni ukuri turi kubona umusanzu wanyu muri goma duhe support mu bikorwa dukora kandi badukorera mwebwe nuko n'ibyo agaciro gakomeye. So rero kwinjira n'ubundi mu mwandiko hanze ahangaha hari kuvuga ibintu bitandukanye tujya ngo tubagereremo mwe muri kure mwashe kubyumva n'umuzi kuda muri kome twe mwagiye mu byakiye. Hari inkuru imaze iminsi ivugwa hari Boazi na Belize
iyo ni famiye y'umugore n'umugabo hakaza undi muntu kuri backing mu bitugo bya bagarutse mu mwandiko cyane ari wita Brazil ukorera zabonishya uyu munyamakuru ndi mu mugaruka yambabare ntabwo nshaka kumwibasira ariko buriya keshi umaze kwijandika mu bintu byinshi abantu bagufata nk'ikibazo ndabanze ninjiye muri uwo muryango habaye muno misi zaga uyu munsi tariki 22 tariki 22 masashyira saa 8 saa 5 gutse saa 6 humvikana inkuru ko kimisagara mu murenge runaka aho Boaz yaratuye n'umudamu we inzu yabifashwe n'inkongi ariko nashatse kuba ninjira ngabo ku kanya Boaz ni muntu ki Boaz ngo ni umuvuga butumwa ni umuntu winjiye muri showbiz ngo hanurira aba diaspora bigakunda ariko biciye kuri televiziyo ya Zaburi Shyashya ari we Brazil wabanje kumumurika abantu bakamubona ndibuze kubakinira amajwi y'umuntu umwe muri ako delegation gatyaka gakipe ka pasteli barimo barazambya societe nyarwanda bangisha abantu imana muze kumva n'ibintu bintu biri kugenda bipfira uwo nguwo Boaz yaje avanura hanura bazekeri ngo birakunda bazekeri baramumurika nawe ngo ba Brazil akunda umukobwa yaragiye mu cyumba bita Belize cy'amasengesho ko byateye ariho rwose biri kubera ngo no biri kubera mu by'amasengesho ntago bikiri mu mutubari ngo biri kubera mu byumba uwo Boaz akunda Belize biracika Belize nyine Belize yaje mu kintu kimeze nk'igihu avanga abonye umuhanuzi umukozi w'Imana ngo abonye umugabo Imana yamusezeranyije kwa kundi bari kwambika umwambaro ko bakora Imana ari ibirura ari impyisi bashaka kwiba abaturage n'inzara nyinshi nuko ngo bashaka no kuba abastari ye nkoranya mbanga zose zijya abana abastari ariko arabo zijya abastari bisanga amaboko atarayabo ubu Boaz ari he tukomeze uwo Boaz hanurira Belize ko Imana yamumweretse azamubera umufasha abakobwa muri no misi bafite ubuyobe bafite no gushaka ibintu byo byihuse muragowe uwo Belize akundeze akundwa akunda Boaz ajya no kumwereka mu muryango ariko akimugeza mu muryango burya ababyeyi tuvukamo n'abantu baba bareba kure baba tufite inararibonye mu buzima bwawe ubwabo baba naturuta mvuga ati twebwe inama uhunga umeze gutya twashingira umukobwa wacu umukobwa aravuga ati babyeyi mwavangiwe uyu ni umwana w'Imana yanyeretse si kibaye icyo baramwanze bakomeje proje yabo bashegura kubana bafata umushinga w'ubuka wa diaspora bashyigikiye amafaranga baroyereje aciye kuhehe kuri Zaburi kuri Zaburi ari inyuma y'ibi bintu nuko baranzika aba desperate nyine nabo ko nabo bakunda cyane abasuhuje bakoma mu mashyi amafaranga baroyereje nuko ubuhanuzi amafaranga araza Boaz nuza uwo Boaz yikora mu miryango mitanaga ngo akoze ubukwe siwe supportina ibikoresho byose amadiva amafirigo ibyo byose n'aba diaspora ngo bashyikire umukozi w'Imana n'umwana w'igikwerere nuko ubukwe burabaye bukiba tuzi ko imiryango ku bakobwa no ku bahungu ibihari bekambika ingofero ikanashimirwa uwo mukobwa nuhabarize ntabwo wakandagi ibyo widekaraye mbere berekana umuhungu ijyanire boro yawe ntabwo iyi boro yadukandagirira hari umupasiteri bita Claude nawe ari abapasiteri bakomeza guteza urujijo mwise ngo niba ngo ngo niba ari imunyu ngo niba ari iki akamagambo akoreshwa n'abakozi b'Imana mwakisuzumye mukareba ibintu muri kubwira abantu nuko tucyanzika aho ngaho ubukwe burabaye umuryango w'umukobwa urabuze Brazil yarabiyoboye niwe manager niwe kugisonga uri hejuru niwe byose niwe papa niwe niwe mafaranga kugiseke no kubikigega ubukwe buratashye umukobwa mwiza by the way yatubwizanye kuri abanyarwanda match respect aho muri hose muri abakobwa beza ariko nigiye mwishyira mu ntamagara itari yanyu ugasanga nyine utarwa amashashi imana yavuze nuko Belize avuga ati imana imaye umuhanuzi mugabo utari muri mu tena mugufi sindi mu mutuke mba marire ngiyewe ngira amagambo nkoresha ifoto bari kuyire yego turi wibere kutamune nuko noneho buraba hari inzu uko muvuga butuma cyangwa munyamakuru gika mwitu munyamakuru ko ni cyo titre muzimo biteze kiyeri ukora kuri kiranuka yabaga mu kimisagara ayimutsemo naye yakodeshejwe n'umu diaspora noneho uwo ngo Boaz nawe ajya kwishyira mu ari hanika ifite amakaro ikiganiro bro ifite amakaro ifite inzu nziza ni inzu pe nziza Boaz abayiteresemo ayishyiriwe nande amakuru ahari nubwo nuza Brazil abyitirira n'umu diaspora ukibahetse avuga ati abana banjye reke tubashyire mu kizuru bakomeze barye buki
nibatinze imana bakubita umugisha umugore aratwita Belize aratwita ariko ishuti y'umuryango ikomeza kubyitambika ikomeza kugenda itegete baca mu ruhande ibamenya n'amakuru y'umuryango nyine bimeze bi nk'umuntu nyine washingiye couple ishuti y'umuryango birakomeza birinjira ejo rero ku itariki 20 z'ukwa gatanu mu masaha ashyira saa 5 saa 4 n'igice nibwo humvikanyishe ngo birabomotse bya bintu mwarimo arahishwe byahishwe birabishuwe Boaze yaramaranye ngo igikomere iminsi abantu baza kureba umwana ufite akana keza gutsuri kumbe ariko abagabo abagabo duhishwa byinshi nyamuneka umwana ajya ngo nyamunane abigana nyine nanyine bazambwira ngo basinyuma y'amatwi no mu mugogo nabwiye umufasha wanjye ati niba umwana azabateri n'uwanjye uzabyimenyere ati kigana zakireba azabakire no bimubwiye uzabyimenye ngo yomeretse utume narambura akaboko nkora amakosa uzabyimenye n'uzo kuri kwinyuma irido uko Boaze ngo mu gitondo cyo kwitariki 25 yabyutse ngo ariko nago ari proud y'umugore we yagiraga ipfunwe buryo gifite umugore mwiza utiyaminiya ubufite ipfunwe umugore se no wanje gusize gura nawe nyo bugogo kuri feruje ariko nanjye kuvuga ibintu bitari byiza ariko nuko nta kibazo twakomeje nivuga aho ngaho kwipfunwe ndagira ngo mbumvishije umupasiteri bari hafi nawe yita umupasiteri we Imana izamureberere cyoroshye reka umva amagambo akoresheje tumukotinga twinjira mu mwandiko Oya gafashe na gaki uwo ni umugabo Brazil na maso yera huno Amasho Brazil ni shuti yanjye reka mubwire Brazil kumva Arasenga Ibi bintu bijanditse n'ubwo ndyo kongo na babade pe none na amafoto wenda arahangaha turibuze kugenda tuyabereka abantu banzi ikiganiro bari buyabone twagezeyo n'amakamera menshi yagezeyo ahakorera ibiganiro za ntebe muri kuzibona uramuka afite ugatoya ndahiro valence papi yabashije kuduhereza izo ntebe muri kuzibona zimwe zo kwa Boaze muri kubibona ko zahiye zarangiye neza ariko iyi nkongi bikaba bivugwa neza ko iyi nkongi yatewe n'uyu Boaze ariwe watwitse Boaze yirubwite umugabo wa Belize umugore n'umwana ikaze cyane reka duhagarikira twinjira mu rwanzika umuntu w'umuhanuzi se yagiye kuba ndagira ngo arende basengeje cyane urumuri ruva mu ijuru nago bibiliya nyisobanukira zayitatira Imana ikabimanira reka ninjire ku byo mbasha kubanza uyu Boaze ngo yagiye mu rusengero rumwe bya byumba birirwa bisodekamo ngo batanakwiramo nibengere hasi Unanirisha mu rugira Boaze yagiye mu cyumba kirimo ya delegation yabo bo pasteur ngirwa pasteur kamyite gutyo kuko ibintu muri gutuma abantu banga imana gusa imana izayo babaze uwo Boaze yageze mu cyumba cy'amasengesho ngo mpavuga butumwa yiva mu mitana bya ngo ari kunguta ari kunguta timbonye umugore wawe atwita ari ku mwana nagaru wawe umwana mufite nagaru wawe uranyumvira umva ubuhanuzi ariko hari ibintu hano satani niba nawe abamenya ngo abantu batekereza ibiki akaba bahafi haravugwa yuko umwana wa Belize na Boaze atari wa Boaze twende gatwanze no Belize ashinjwa yuko uwo mwana yamubyaranye n'umunyamakuru umwe nashatse kuvuga izina mu gihe kiri gutohozwa umuco ruzameneka nyamwigira muri nyuma ya marido ngo musigasire ibyagezwe oya brets nuko Boaze akomeza kwari igikomere yuko ari kubwirwa nuko abashitsi baza guhemba umwana afite akana keza kamasoso sio ko nawe ufite ibintu mwigeze ngo musa n'abaranye mu rugo biraza kubakora nuko Boaze burya mana amagambo yica ubwongo Boaze amubwira ati se Boaze ko tubona umwana afite amasoso nagiye cyane cyiza asa nka kwa mama wanyu kwande gutyo mutipe ku cyumweru muri iki cyumweru ku itariki 25 mu gitondo abyuka ashobora n'umugore bapfa iki ngo umugore we yavugishije umusore uri mu gikari
sinzo bakodesha kwiyonza ifite amanegese mu gikari ariko niyo nini hari niyo perito ya mbere yonzo hano hari amanegese mato nyine ngo umusore yavugishije umugore wa Buwaza kwa kutiyamenya ko umugabo wipasha ibintu udashoboye kandi bejo ko ikemanga tuzuza bavuga yuko ngo barukore ngo ari abantu banegirije mu cyumba ngo batazi gutera akabariro ngo bigatuma ariyo mpamvu basenya ingo zabo bucece aha ngo buri kintu cy'akabariro ku bantu bihaye imana cyangwa buri hafi y'imana ngo si ikintu biyaminiyeho nuko Boaze akomeza kwigira kwitira pressure yata ku mugore ngo ashaka kurwana nawe mu gitondo cyo gutekereza 20 z'uko gatanu noneho abantu abaturanye baramwumva baratanze nyine batanze amakuru bahereza inyamakuru abashe kwagera bavuga yuko umugabo yashatse gukubita umugore mu gitondo ariko bigenda bihosha babanje kurwana umugabo hinjira mu ndi mugore w'umuturanyi w'inzobe asohora uwo mugabo amaze gusohora uwo mugabo umugabo aranga bakoramo urufunguzo muri serire kugira ngo umugabo atifungirane umugabo wamaze gukoramo urufunguzo muri serire umugabo akubita urugi ajya mu nzu ahita arekwiramo gazi ashaka kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe ngo baramuhanurize none umugore Boaze ngacunga umugore yinjiye mu nzu n'umwana Boaze acomeka gazi ya 12 nawe ari mu nzu kuko ngo bibarwanye no kwica ingufuri si ibintu byabaye ngo arakinguye n'ubutabazi buze koro kuko n'ahantu ku mukingo wubatse inzu ku mukingo iri nka metero uva kuri ku butaka ifite nka metero enye kugira ngo igerewe uzamba ku masikariye Boaze ngo yinjira mu nzu ashyiramo mu ipata akata sirendire ashyiramo n'ingufuri akinga ku buryo n'uwo afungura sirendire kuko ya ngufuri dufite ifunguzo iri bugorane Boaze aravuga ati wa mugore we reka nkwice n'uwo mwana mfite amakuru ko atari uwanjye akongeza inzu umuriro wa cumba abaturage bavuza induru n'abakoze ubutabazi bwabaguye kuko ya nzu yari ikingiranye bamena ibirahure babasha gutabara umwana n'umugore mu gihe umugabo we yarimo arishyira gazi aho umuriro mwishuye yahiye n'amazuru sinzi ubibone uri bubone gashya amazuru satani yagusabye aguteza urubwa ariko gitera cyangwa nyirabayazana ntabwo ndi mu mukoting benshi baramuzi ntagaza mu mwandiko wacu ese uyu mwana abana ku buryo mwaba n'umusura ababyeyi babyaye mujye mukoresha amagambo mujye mureka umwana niyo muje gusura umugore n'umugabo umwana musanze muterere mu bupfumbatize ariko ibyo magambo mubireke umwana afite amasoso ngo afite ngirende kandi ngo asafite injwiri ibyo bintu nk'ibyo bintu mubwira abantu babyaye byufashe no uko baza umwana yamaze ukwezi urumva nk'iyo umusitari umuvugabutumwa umuhanuzi umukozi w'imana usurwa n'abantu benshi mu kwezi aramaze kugera abantu benshi ariko bari kuroga se w'umwana irirende aya masoso aya matwi arambuye sinibu kwita amazina ndabizi ibyanyu nuko ariko nyirabayazana kagitera wese yarahabaye ibi bintu yanabisobanuyeho kwa kundi turi mu murongo w'ivugabutumwa ntitwiyanduze imana icyo yaduhamagariye ntuzakwirakwiza inkuru mbi uzavuga inkuru mbi ntuzasekera umuvandimwe ujya muturanye kwa kundi wa murongo nyine ariko hari icyerekezo bihaye nuko Boaze akora amabara akora amarorerwa aho abanyarwanda bose bafata ese isi naho igeze ko tuzi ko bikorwa n'abamwana umugi abantu basinze n'abantu batubwire ko bafite ivugabutumwa mu biganza cyangwa bahanura bashaka kwicira umugore mu nzu n'umwana ngo nawe umwana ari wabo nuko nyine ubuyobozi buraza bubasha kurokora umwana na mama we yari bazima ariko uwo Boaze we ashaka kujya yice nyine kurumva nyine kamemu niba ukoze ikintu nikiboostinga kigafeyiringa ushaka uburyo arakumvise ko tukihore bazakumva ariko uvuga imbere ngo njyewe ngo nkurikize icyo amategeko avuga ngo nemeye ko Belise ambera iki ese ko hari umwisha wanjye Rwamagabo ko mubi gukora ibintu byatuma tunabasuzugura ujya kwihekura nyine nibyo bari kuba mu nsengero ngo babwire mu byumba twakumva basiga ibiranyanza akagenda igihimba ngo babahanurire ibi bintu tubishinje uyu washatse reka musobanurire cyangwa tubishinje uwa nari nyiri kwanzika reka banatsome uri kumwishyuza ibyaha wamuhanuriye ese ufite ikibazo saba leta yacu ifite ubushishozi
no kurebera abanyarwanda bayo mu bikorwa bitandukanye ibi byumba babigereye binjire muri ibi byumba by'ingirwa abapasteri nango nabarimo ariko leta twishimira ikintu yakoze arahantu hari akagugu abagintu by'ibyatsi byinshi ahantu babayacu mu Kinyamerika eh bari bajya gusenga mano kazi barabirukana babyitamo by'Imana hazi niko abane hita baritemye barabirukana ariko none babyimuriye mu byumba arahandi bitamukanyarira mu ishyamba hejuru uziye hano Zayeri kuzamuka utambika hirya kuri za Koriberije naho ngo arahantu ngo ari mukanyarira mu ishyamba abantu inzara yaragira bakubite gusenga ni byiza reka tumenye ko twe ntabwo twiremye hari Imana yaduhamagaye n'undi kusenga n'undi mwana kaza mudasa none biriya byo kumwema ntabwo basa nibyo akoze ibara ninyo guhemba ababyeyi babyaye mwabanje mugacunga amagambo mukoresha nuko twanzika no uwo boza amaze gukora ibyo ngibyo yanze gitangaza amakuri mu kamera akanyesha ku mupolisi nuko batabara umubyeyi akiri muzima n'umwana bahita babajyana nyine kugira ngo baturishe ariko Boaze we ubu yari mu maboko ataraye ubuyobozi bwawe mutwaye ngo banze gukora iperereza burebe ibintu byatewe n'iki n'ubusazi yabigambiriwe impamvu yamuteniye ubu tutegereje revolution ya kabiri ikizavugwa nyuma yo kuba uriya mugabo ari kwatura ngo ko rugiye kwica famiye yawe bivugwa yuko uri kumuza yuko uyu mwana wabyanye n'umugore wawe atari uwawe ese amakuru ufite hari DNA yakozwe ko tuzi ko laboratoire kakiye ariho byo bintu bibera byagiye kubera mu nzira yo kwifashisha gaze bigenze bite utegereje ko repulisi ya kabiri nizadumura ngo nyirizi no kwanzika ngo ese wa mu mwandiko zaza ko bavuga neza ko ngo amasoso nazi ibyo bintu nayo mfite ngiye nako zaza ko nateye ibyo bintu biri kuvuga yuko yagize ngo ni wowe kuko nawe akarekare ngiye n'ari umunyamakuru ngiye gushaka inkuru sanga byananje ko namenye nyererewe ariko abana bashobora kotinga bamaye inkuru yizewe n'amashara bigaragaza so rero uyu mupasiteri wavuze ningirwa mu pasiteri cyangwa ngo weretswe ujya guhanura ngo Boaze weretswe ku mwana ataruwe nubundi amakuru yararaho mu gikari cyangwa hafi yabo atari proudi baguhanurira bitewe n'ibyo bari kumva nabo yego urakoze kuko na delegation k'abantu bari mu cyumba baziranye iyo biguhwisa barabyumva bagahita babigenderaho biri kubera mu gikari ese mwebwe muri gusenyera isi nyarwanda muba mufite ubuhanuzi nyakubaha ubuyobozi bwacu mutureberera ninjire muri ibi byumba ese buri aba pastor banyabo ngo barasengera nakoze kunyanya y'igitsina ngo baragusenya ngo wambaye suvi sa gute uwo mwuka ubutubwira ngo suvi irasa gute uwo mwuka uje mu gitsina gute ihere kwa naho ribera ko tuzi ko Imana ivuga none wowe ubona mu kiganiro Imana baritegesa ngo umwuka uhise gufata mu kiganiro umwuka ntabwo uzira ntabwo umwuka uze from zero umwuka urategurwa Imana ihanura mukavuye ese wa mpasteru ndemaze iminsi nimba ari ngo Theogene bagize batsinuka nimba mani none muri gospel niho ari kubera amarorerwa tuzi ko muri showbiz yacu imyidagaduro niho biri kubera none byagiye muri gospel hari umpasteri waje ngo tuye ngo za Kamonyi ngo hanura ngo mumbabarire ngo mu bantu bishe mu nzahuke pastor Theogene ngo narindimo mani bazi kujya kuri kamera ushinyagura muryango w'abasigaye ko rwa batwaye umuntu ngo yari imyuka ya satanike ngo natwara mutwaye ngo ntabanywe amaraso ye ndimo biri kubwira afite abana ari ya bintu byo twibigaruka twinda nabivuga aba barengera ba tipe bararengera ahubwo sinzi kintu icyo nabwira abantu bakuru mumenye ngo kandi ka muntu umutima we niba uzakosha amakosa yawe isengere uriya muntu gusengera naguze imbaraga yambaye turi kumva ngo arabari gusengera ngo mu macaci ngo muri ya miyoboro ngo y'amacaci gutya ngo hacamo insinga ngo barimo inzoka nini ngo basenga inzoka sibyo ibyo ni ibintu biri kuvugwa ese ko tuzi ko Imana itari gusuzugura aka kanya ko muri Imana yisuzuguza mwita abakozi b'Imana mujya ngo murya abana amaturo amafaranga hirya no hino ngo abadiyesipara ngo nabo ko bagowe ariko nanone bishobora kuba bigoranye kuba umuntu ushaka kuzana umuntu uvuga uti uyu muntu ni umuntu mwiza ukamwibeshaho muzanye ariko atari we kabitera ariko reka nkubwire agahinduka hari ikintu abanuza abanyamakuru cyangwa abayobozi ba YouTube ba nyirazo hari kubura content bakazihimbira uriya abonye umuntu uri mu murongo wakita muntu w'ibiryo w'ubuhanuzi ko abadesipara babikunda kandi nibo abantu ngo uriya munyamakuru afite cyane nibo abantu ngo umurongo afite n'uwabo ngo ari nuko avuga yuko iriya content yuko yamugize umuvugabutumwa yaba yarayikorewe yarayikiniwe kugira ngo barye amafaranga abadesipara babakurikiye muri wa murongo wa zaburi nshya bivuze ngo n'uriya mugore nawe yaba yaramuhawe
uriya mugore zi niba urikwishyengera kuri umuvuga butumwa atari byo urumva umugore utamwitwe atari nabo mpamagara wawe ariyo mpamvu umuryango w'umukobwa wabyeretse twanzika bwa mbere wabyumvishe umuryango no gushaka umugabo tijyaza yuta arabwo yanavuzwe bagira ngo niko akunda urukundo wawe yego ababyeye bavuga ati nabo dushaka uyu muntu ariko ntandi urivugira ubusa kandi biranga ibya mukuru yatinda nirihera buri mubyeyi nakugira ikintu shyira ku munzana ngo birabalance iki ese umugeye wange aranyanga ese abanyifuriza ibi tujye ku ruhande rw'uriya mukobwa uriya mukobwa yarambo biraza kumugendekera bite ikigaragara cyo dushima imana cyambere nk'abantu twifuriza abantu ibyiza we n'umwana ni bazima uwari ugiye fata risike kwikubambura ubuzima ayo maboko y'ubutabera reka iperereza rikorwe turekure ikintu ndi busige turaza kumenya reverisi wa mugabo we kuko uriya muntu ubuyobozi bufite afite amakuru y'uwamuhamagaye ari ukora kuri zaburishya niho bivugwa ko yaba ari uwo mwana ntabwo mbizi tuzamenya reverisi nyuma uzabimenya rero tuzabibwira abadukurikiye kuko niba umuntu ari mu butabera hari ibyo bazamubaza hari ibyo nawe uriya mugore araza gusubira gusenga araza kwishakira undi mugabo ikigaragara niba ukangiye mu ishyamba iyo kanze ntabwo ibaye intoro arabanza yitekerezeho avuga ati si ibi bintu nari naragiyemo nta n'imyaka tubishize ko mbikangiwemo kombona agiye kuza kuba umusitari ahubwo ari we umukobwa kuko ibindi binyamakuru ntabwo n'umugore ntabwo n'umukobwa n'umugore iriya mugore ibindi binyamakuru tuziranyeho n'abandi ba pasiterine tuziranyeho baraza kugusa ako kantu uvuze nabyumva agiye kuba umusitari uriya mudamu ati gute hari uwabahamagaye abamurikira abantu ngo bamubone ariho uhamagaye uriya muntu ngo nuza Bowazi umuvugabutumwa akerekwa Belize ari bubakinge Belize ngo atamene umuceri ko Belize yafashwe bamukinze ikarita mu maso cy'uko uwo muntu uvuga butumwa kandi ari baringa imukanga ari baringa itavuga ese uriya muntu uhamagaye Bowazi araza guhamagara Belize aravuga ati Belize itondere ibitangazamakuru ibyo uvuga ubicunge katumenera umugati njye ariko nongeye kuvuga ikindi kinyamakuru ntituzi nacyo kikaze nacyo kizamushaka njye ndabizi ndabizi neza ko gikunda abagore abatifuye dufite kontenti nini twakaganiriye niyo ubashije kujyayo hari ibindi bintu mbumva urumurame twabonye abafetewe bya bya bintu ntazi nawe tugarukire umwanya tujye n'imibare igihe kizabisobanura kiri mu ndirigihe ntabwo tujya ruswa bro wisha mu bantu ukigira intungane ukigira nyirandabizi ni umwana mwiza shawaritse kunenga agatoki ko njye nanu kibinkora ariko igihe ntikirya ruswa reka tubitege igihe kizabisobanura sora twanzura ku bintu byivuga butumwa cyangwa abakozi b'imana barimo baratugisha izina ry'imana bagatuma n'abantu banga imana bavuga ngo turi kubibeshyerwamo tukabyibirwamo ibi bintu tuzabikunda gute ariko n'ibindi bintu nabonye nabyo bitari byiza ibintu by'abantu bakozi b'imana biyamamaza hari umunyamakuru umwe nabonye gukora ibintu by'imikino bya siporo yaje ari kwamamaza cano ivuga ngo ijambo ry'imana ari kuvuga ngo nabonye ngo mukunda ngo evangeliste ngo ibintu by'imana ngo hari ce n'imwe ngo mwabisa nawe si muvuge nawe ngo uno misi n'ingoma amashyi ndeka mwe muretse ndeka ndeka kubibanza kambe nk'uvumbi noho barimo batanga amafaranga urabona gutya muri community bubaka bati dushaka ko ira TV Rwanda tushya muri community ikatwamamariza bakaguha amafaranga ibyo bihumbi magana cyangwa magana atatu nanjye hari uwamamagaye ariko ira wajya uyarya kuko nakuramba kuri hari uwamamagaye yitwa Ndera ndaza kumukubwira inyuma ya kamera nuko noneho bashya muri community kugira ngo akangurire abantu ko baze kujyamo arayivuga kuko abazi nyine abashobizi baba baziranye uburyo bagomba kwamamazanya akaba ati kanamuza upasitira mu mafaranga n'abankurikiye aho badesipora kuriya muntu nabakurikiye n'abadesipora benshi agenda no mutwiriye azanye amaku cya cumi tubamenera umuceri tukabamenera bazama ku cya cumi cyawe cy'uwo bamuhaye abadesipora ariko abadesipora mwashoje ko muri abantu bakuru ko tuzi ko mwize mbese ubundi bashoye muri bizinesi zifatika mbese ubundi ujyanwa mu mushinga wemera se ntabwo yahembera umunyamudesipora mpamvu ugiye kumwiba kandi abamwiba ari kubishyira ariko ati ngubu washingiye kekayori nkajya nkuverisa ku kwezi ntabwo yabikora aterura bigimana arayarya ariko aba yarira ubu wana yabagemuri ubundi se washaka abo natwe tuza n'ukaya tubatuma ibyo ngibyo simbizi imana mu ijoro yamamagaye izanunga ubuze abona ko akeneye kwambara ipantaro ya 30 nambara ya kenze azandemere twijya tugaruka aho ngaho rero bavuga butumwa munyegeze ku barasiri muri gukora muri gusuhuza imana yabaremye mwiyita abakozi b'imana ngo njyewe ngo imana yanyeretse ko si yazambera umugore wowe urinde
nta nimero yigira ni urinda se yarakuzi ni mwaturanye from zero asiya gusa kuko ari amaranga mutima y'ubusamba nyine ari bigukuruye ngase azakubira umugore urishuka urishuka kuko buriya ikintu cyose yakuba ari impamvu kibaye asiya afite uko yamagara yabuze umutware we nari yakira ugiye kumuzana muri jagazaga uragatipe k'isongi kadafatika ariko ugiye gusara so rero shimira ngo mudukurikira dukomeza tuha amakuru ari update n'ibyo bivugwa tubisengure mugire uko mubyumva bashimira uwakoze subscribe ni agaciro gakomeye komeza ukande kunzogera ujye ubana natwe mu biganiro byacu bya mbere turabakunda cyane ciao.